Abafana bari siporo, reka twese, reka twakire umusore muzehe wasi, twumva icyo yatangaje ku mukinnyi Suleiman Dafe ukomeye cyane. Uyu musore wasi rwose avuga ati: "Ngiye rwose nzanye Sergio Busquets kabisa." Ati uyu niwe mukinnyi wa kabiri wabayeho nimero 6 muri iyi si, ni umukinnyi ngo ufite ndaje mbumvishe amagambo wa Sirimana yanjye yishonga ku bafana ba APR yose, ababwira ati: "Mumeze mute ko turaza kubahiga kwa uwo ni umusore wa Siri." Tugiye kuba dukurikirana amagambo akomeye cyane avuze umusore Suleiman Dafe ndetse n'umusore Abdoulaye Diallo, bamwita Wasiri rwose. Wasiri rwose umaze kugira gute, amaze kuba umugabo uzi kuvuga, akaba azi kuvuga ibintu bihambaye kandi wumva birimo rwose guhangana n'ibintu bikomeye cyane, ibintu bihambaye, avuga ibintu bitandukanye kuri Rayon Sport ndetse no ku mukinnyi, ndetse rwose arimo amusiga amusigiriza. Ariko ibyo nk'aho bidahagije, turategereje uyu mukinnyi kumureba, ariko nabonye ari umusore wumutse, umusore umeze neza cyane, ashobora kuza akitwa neza, bikaba byafasha Rayon Sport. Ngira ngo ni ibintu byaba ari inkuru nziza cyane, right. Gusa nabonye ari umusore wumutse, umusore ukomeye cyane. Rayon Sport byayifasha cyane, byayifasha gutwara igikombe, right. Urumva ko yaba ari inkuru nziza cyane. Muzehe wa avuga ati rwose uyu musore ndagira mubwire ngo ni Caleb kabisa. Ciao ciao, reka mbaseze mabwire ngo no mumererwe neza cyane.